JNTV show. Reka nkwifuriza amahoro y'Imana we dukomeje kubana kuri GNTV show. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa se ukaba utarayikora ariko ko ndibiganiro tukugezaho. Kuri ya gahunda yo kukugezaho ubusobanuro bw'amazina tugeze ku izina Gisele. Ni izina rifite inkomoko mu rurimi rw'Igifaransa. Iri zina ry'Igifaransa naryo rikagira inkomoko mu Kidage. Rikaba risobanura gufatwa bugwate cyangwa se indahiro cyangwa se isezerano. Imwe rero mu miterere ya Gisele cyangwa se ibiranga ba Gisele ni inshuti nziza cyane. Arasabana, arirekura kandi azi kuganira n'abantu ku buryo rimwe na rimwe ushobora kumufata nk'umuntu mukuru kabone nubwo yaba ari umwana. Arafungutse kandi ntiyita ku byo abantu bamutekerezaho cyane. Ashyira imbaraga nyinshi mu kugera ku byo yiyemeje. Rimwe na rimwe ashobora kwifata no kutavuga uko abona ibintu. Agira umutima woroshye kandi azi gufata inshingano ze neza. Agira ubushishozi bwinshi bwo gupanga gahunda ku giti cye no ku bandi bantu igihe bikenewe. Gisele iyo amaze kuba umuntu mukuru, ubushishozi bwe bwo kuyobora nibwo bugaragara. Azi gutega amatwi kandi nta kintu kimucika no kuba umujyanama. Akunda kwigenga, kuba umwimerere ndetse n'ubunyangamugayo. Kandi ikirenze kuri ibyo ngo abazi no kwihagararaho. Iyo akiri umwana akunda gukoza abandi bana isoni. Azi guhimba udushya kandi ahora ashaka gukina no kwidagadura kandi ahora ashaka kwiyungura ubumenyi. Gisele kandi akunda gutegereza birenze ibisanzwe kandi akagera ku bintu bikomeye. Akunda kwambara neza no gutsinda muri byose. Gisele kandi gakunda ibintu bikozwe neza. Aratoranya cyane yaba mu bucuti no mu rukundo, cyane ko amahitamo ye ngabagoye cyane. Gisele kandi ngaba ashaka kuba ari ushinzwe ibintu byose. Kugaragaza ibitekerezo bye aba yumva yahora azi imbere y'abandi. Mu mirimo Gisele aba yumva yakora ubugeni, imideri, ikinamico, itangazamakuru, filime, imitako, kwamamaza ndetse n'itumanaho. Reka dushimire umukunzi wacu watubajije ubusobanuro bw'iri zina. Nawe niba hari undi uzi yitwa uko, ni byiza ko wamusharinga kugira ngo nawe yimenye kurushaho. Niba utarakora subscribe kandi ku kimenyetso cy'umutuku byanditseho ukurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera. Izindi nkuru zose tuzajya dukora zizajya zikugeraho ku gihe. Iyi ni GNTV show. Naho njye ndi Jean Paul. Turabashimiye.